inshuti z'umurongo wacu Info France Rwanda, mwiriwe mwaramutse. Kuko nibwira ko muri ibi bihugu bitandukanye hari abakiri nijoro, hari abageze mu gitondo, hari abari ku manywa, ariko ni byiza ko mwese muri rusange mbabwira ngo nimukomere, turi kumwe, twongeye kubona akanya ko kubaganirira. Kandi rwose ndagira ngo mbabwire ko ikiganiro cy'uyu munsi ari ikiganiro bigaragara ko kiribaryohere, kiribashimishe, ndetse kikabakura mu byari bisa naho bateye ikibazo bikabazana mu bintu byiza by'ibisubizo. Nimukomere rero, reka tugendane muri iki kiganiro. Nibwira ko ni ngombwa kubanza kubarangira ingingo zacyo. Ni ikiganiro gisubiza ibiganiro umugabo Matata Yozefu yagiranye n'umunyamakuru Aloyizi Simpunga. Kandi nkibwira ko abo bagabo baganira bari bakurije ku musangiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika umubyeyi wacu Kagame Paul yigeze kugirana, ndetse n'abanyamadini kugira ngo bagire ibihe byiza byo gusangira no kuganira. Ariko uko abo bagabo bombi bari nk'abagikoreraho comment, wabonaga rwose ari ibintu byagize ibintu by'ibitwenge, bagize urwenya, bagize bashyizemo n'amagambo menshi cyane yo kwirata, yo kwishyira hejuru. Nuko ngahera rero ku mugabo Matata Yozefu, kuko niwe nabonaga yaba umutumirwa w'umunyamakuru, yamubazaga nk'inararibonye, mbega ngo uzi ibintu cyane byo kurengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ndetse akayashyiraho cyane ko bimazemo igihe ku buryo ari inzobere, abirambyemo, abirusha abandi bose. Ubu rero baganira, naje gufatamo ibintu bitoroshye cyane, amagambo ubona yuzuyemo kuryongora, yuzuyemo ubushizi bw'isoni, adakwiranye n'ikigero cye, adakwiranye n'imyaka, adakwiranye n'ubwo buhangange bavugaga cyane uwo munyamakuru wamubazaga Aloyizi Simpunga. Noneho nkavuga nti twamuha nk'ikibazo kimwe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akugira umujyanama, cyangwa se ushaka kumubera umujyanama nkande? Kuko Perezida wa Repubulika imirimo ashinzwe irahari, kandi afite abajyanama, afite kabineti nziza iba ari ibyenda organize. Hanyuma wisesekamo nkandi wowe Matata, uvuga ngo wari ushatse kugira inama Perezida wa Repubulika, wumvaga se uri hejuru cyane ku buryo wabonaga uri hejuru ye, wamugira inama kugira ngo yubahirize ibyo umubwiye? Niba bitaragize icyo bitanga, nuko nyine wabonye ko inama nawe wohereje zari zidafashije, kandi nta n'umwanya zari zifite, kuko harimo n'agasuzuguro. Wese wajya kwitambika mu mirimo udashinzwe, mugiye kugira umukuru w'igihugu inama, mugira inama nkandi? Kuko ubwo urumva ukuntu abiteye hejuru, ukisumbukuruza, afite abajyanama bahagije, afite abajyanama barimo ibyiciro bitandukanye, afite abajyanama b'abanyarwanda bwite, akagira n'abajyanama baba mu mahanga, ndetse n'ibyo mu gihugu hirya no hino bakamutelefona bavuga bati ibi bintu ni byiza, turagushimye, ese twakongeraho akanaka nawe akakiga, nk'umuntu w'umugabo uzi ubwenge Imana yaduhaye, noneho nawe Matata ukishyiraho ngo ugiye kwandika izo nzandiko, se wazandikaga ngo zimirehe, ahubwo abazitambukije sinzi n'impamvu bazitambukije. Ariko igihe icyo ngira ngo mvuge abavandimwe kandi inshuti za Info France Rwanda, hanze aha rwose abanyarwanda bari mu mahanga, bari muri diaspora nyarwanda, wagira ngo hari ikintu kimeze nk'urusenda bariye, ku buryo rwose umuntu atinyuka akavuga amagambo atagomba kuvuga, agatekereza ibitekerezo ataza no gutekereza. Ariko kubera ko muri iki gihe cya none dufite uwitwa Nahimana uri hanze, asa naho amaze kwanduza abantu benshi, kumva ari abantu nk'abona bamaze kwinjira mu bwandu bwa Nahimana Thomas wa mu bupadiri, kubera ubugome bwe, kubera imigambi ye mibi, ugasanga noneho havukiyemo n'abantu bakuru nk'abari abantu na Muntu bagombye kumugira inama, noneho ubwo bagakora cyangwa bakanavuga n'ibiri inyuma ye, erigana akaga cyane. Niyo mpamvu rero muvandimwe Matata Yozefu, nubwo wibereye mu biryo aho ngaho, ariko ntabwo watinyuka ngo uvuge amagambo ngo washatse kugira inama nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Yigeze se akubwira ati ngira inama? Yabikubwira ntabwo ari kuba uri kubisakuza gutyo, wari kuvuga ko nyine wakoze umurimo nawe ukwiye. Ariko n'igihe kirakwiriye kugira ngo muri diaspora hanze, abantu ntabwo kuba hanze y'igihugu bituma umuntu asa naho ari uburenganzira bwe bwite akajya gusatira ubw'abandi. Ni ukuvuga ngo urumva ko Matata uravuga uti ngewe ndunzoye mu kubahiriza cyangwa se mu guharanira, mu kurwanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. None se Perezida wa Repubulika ntabwo ari ikiremwamuntu? Ku buryo urenga uburenganzira bwawe bwite ukajya kuvogera uburenganzira bwe?
ndumva aho hantu hakantu bakosora cyane ndetse gakomeye ku buryo ukomeje mu murongo ahubwo wasanga n'ibyo uvuga ko ari inama ahubwo wari ukwiye abantu bakugira inama kandi n'ubungubu reka nkwibwire ko Info France Rwanda niba uyu murongo umaze kumenya ariko wakagombye kumenya wagombye kujyukurikira kugira ngo wumve aho ugenda ucyamura abanyarwanda batangiye gutana nkuko nawe utangiye gutana cyangwa se nawe ubimaze nk'iminsi nuko rero nkavuga nti nyamuneka amagambo wavuzemo bigaragara ko wihanuraga cyane ugaragaza ko uri igihangange ugaragaza ko perezida wa repubulika kuba utaramugiriye inama ngo zicemo ngo nta kigenda none se wari kumugira inama kugira ngo aveho ujyeho ko ari cyo kintu abanyarwanda hariya barwaye ko iki gihe abanyarwanda bose bumva se baba ba perezida wa repubulika ariko nta nubwo ari abanyarwanda bose babivuga ni agatsiko kamwe ka kandi mwebwe mumaze kwiherera kamaze kurengwa kamaze kugira ibitekerezo bishaje ku buryo wumva ko ibitekerezo bya kera n'iby'iki gihe biratandukanye ubutiri mu iterambere perezida wa repubulika ushobora no kumugira inama unyuje mu iterambere kandi ibyuma birahari komunikasiyo za mediya zirahari nuko rero Matata uzwiho ko ari uzi ubwenge ariko nkaba mbona ko ubwenge bugenda hari bugabanuka cyangwa se bugenda bushira burundu nagira ngo rwose mugire inama ngo ntukongere gutinyuka kuvuga ngo wagiye kugira inama perezida wa repubulika muri 1994 amaze kurwana urugamba amaze kugarura igihugu amaze kugikuramo akaga kari kamaze gusaza noneho abantu abashyize mu buryo kugira ngo afatanyije ndetse na bagenzi be nabo baharaniye kurwana igihugu Matata niba wibuka neza wagombye kwibuka ntabwo ayo magambo ariwe wagombye kuvuga kuko ayo magambo kuyavuga bigaragaza ko nawe ubwawe hari ikintu ubura muri wowe umuntu w'umugabo ntabwo ashobora kwibagirwa ibyiza iyo mirimo yakozwe ikomeye aho hano nagira ngo mba kwibutse cyane nyamuneka niba turi hanze mu mahanga uri mu bubiligi nkaba ndi mu bufaransa nta kintu cyagufata ngo ugende bisumbukuruze uvuge ibintu bidashoboka cyangwa se uvuge n'ibintu waba warakoze ariko mu bwenge buke kuko iyo ugira ubwenge ntabwo ari kwamara wagiye kugira perezida wa repubulika inama atayikugishije ubwirwa n'iki se icyo yari akeneye kugira ngo umugire inama uhera hehe niyihe egisipegitize wari ufite niyihe analize wari ukoresheje kubona muri 1994 uvuga ngo ugiye kugira perezida wa repubulika inama kandi icyo gihe ntabwo uribeshya ntabwo ari perezida wa repubulika ahubwo ari visi perezida wa repubulika ubwo rero se wari gusimuka cyangwa se ukava kuri perezida wa repubulika kuko twari tuzi ko yari hariya ari bizimungu iyo ari wose ugira inama kuko niwe wari perezida wa repubulika bigaragara ko niyo ayo magambo uvuga harimo ibinyoma ubwo rero umuvandimwe umwe wari kumwe abizi simpunga umujyanama munyamakuru wari wakuraritse waramubeshye cyane rwose waramubeshye ushyiramo ibinyoma ushyiramo amagambo atariho ushyiramo kwirarira ushyiramo kuryongora ariko muri iki gihe amagambo afite igihe koko afite umwanya ubu ni ukuvuga ngo aho twicaye mu buraya abantu bagiye kujya bamarwa n'amagambo mugiye kujya mwirirwa muryongora mugiye kuba imburamukoro kandi ibyo gukora bihari wagombye kwicara ugakora ugashaka icyo ukora niba mu buraya kandi hatangiye gusa naho wakurya mu kugaruka mu rwanda bakwakira ese izo nama ubundi waje ukazimugira niba ucyumva ko zigifite ireme waje rwose ugasaba uti ndashaka kuba umujyanama wa nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo yabikwangira izo nama wabanza ukazimubwira akakubwira niba zicamo cyangwa se ari inama nawe ubwe yifitiye ubwo rero nagira ngo ubone kugutindaho cyane mubwire ko amagambo mwavuganye narize harimo amagambo adakwiriye abagabo nk'amwe harimo amagambo yo kwihenura cyane yo kwishyira hejuru perezida wa repubulika n'umugira inama kandi uri umuturage mwiza ushobora koko kuvuga uti nyakubahwa perezida wa repubulika iki kintu nagira ngo ngitange mu nama ubu iyo uvuga uti ni inama ngiye gutanga hamwe n'abandi baturage naho ukaza uri wenyine simbize ko wari wambaye sinzi ibyo wari wambaye uko wari umeze sinzi uko wari wazindutse se nyine waba wari wazindutse nabi ahubwo ukaba waruje kumubwira nabi ibyo byose kandi umuperezida w'umuhanga rwose ubwenge amahanga arabizi abanyarwanda bazima baramuzi keretse abarwayi nkamwe niyo mpamvu ndagira ngo ngusabe kugeza kuri isaha kumva ko perezida wa repubulika ajya kwishakira podiyumu mu gihugu ayobora amahanga amukunda akanamutumira baramutumira bakamuha podiyumu baramutumira bakamuha umwanya akavuga niyo mpamvu kandi iryo shyari narabivuze kenshi iyo mijinya mumaze kugira ndagira ngo mbabwire ngo mubireke kuko ntacyo bizamugezaho perezida wa repubulika yihaye podiyumu
cyetse niwe wonaho imana muvuga nyine uraho mu bungiro nawe izo za guverinoma zanyu zisa naho ari zabaringa nyine akiha podium ariko rero nyakubahwa perezida wa repubulika afite abamukorera protocole afite abamutumira afite iminsi mikuru ajyamo kandi bamutumiye kandi nawe yayitegura akayiteguza n'umukuru w'igihugu ariko umukuru w'igihugu afite uburenganzira busesuye bwo kuyobora igihugu kandi agafatanya n'abamugira inama seposhe collaborateur niba ushaka kugira ngo umwegere nawe umujye umujyanama uzabisaba ariko ntabwo wagenda wirarira hanze no hirya no hino ngo wamugire inama umugire inama nta ndacyabigarukaho rwose nuko rero mva reka mbabwira ikintu hanze aho ngaho tugomba kwirinda ntabwo ari uko dutangiye kubura ubwenge ko ariko twavuga amagambo adafututse ntabwo ari uko twaba dutangiye gukura mu myaka ari uko twavuga ibintu ntitubake igihugu kandi ntibyubake n'abanyarwanda ndagira ngo aho turi hanze twubake ubunyarwanda twubake abanyarwanda twiyubake twubake abana twicaranye nabo uzi kugira ngo wicaranye n'abana ukababeshya ngo wowe wagiye kugira inama perezida wa repubulika atagutumiye ukandika urwandiko uzarwanditse unyuza he warwandikije karamutse cyangwa iyo mashini ubwo rero nagira ngo aho ngaho uhibaze kuko numvise ikiganiro wagiranye n'uriya mugabo waranamuhemukiye cyane kuko yenda cyane nakubaje nta n'ubwo ari nacyo wamushije yakubaje ngo mbese mu byari bibanye n'umunsi wari wagezeho ahubwo ujya kumujyana mu bindi bintu wakoze nabyo bidahwitse bidafututse ngewe ndareba ngasanga iyo umuntu azi ubwenge ntibwiye ko azi ubwenge wenyine n'abandi baba babuze ubwo yarakurebye asanga ubwenge bwawe afite n'abandi babufite ndetse n'ababurengeje icyo kintu mujye mukibazaho tujye tukibazaho iyo twicaye tukavuga amagambo reka tujye tuvuga amagambo yubaka niyo mpamvu ngenagira ngo mugire inama wagira perezida wa repubulika inama wagira abo muri kumwe inama ni inama yubaka inama isenya nta n'umwe yakira ntibibwire ko uriya muperezida n'amahanga uretse abanyarwanda bose bazi ko ari umuhanga bazi ko ari uw'imana yatwihereye kandi rwose igihugu hakiyoboye niba wowe utabishaka uzabireke ariko ababishaka barabiryohewe cyane si ubundi uheruka mu rwanda ryari nagira ngo urarikuze izo nama se bari kumugira zari kuvamo iterambere ry'u rwanda nk'uko turifite ubu ngubu ugomba kuba inyuma ya plaque jya kuri plaque rero ukurikire neza urebe u rwanda aho rugeze urebe ko yari afite abajyanama nawe ubwe kandi ni umujyanama wo bwite kongeraho n'abandi barushije uwo mutwe wawe uri mu kurata udafite aho wateza imbere keretse wisubiyeho ubwo rero uburenganzira bw'umuntu nk'uko wabivugaga aba ari cyo nsorezaho ukaba uvuga ko uri inzobere mu kubahiriza no mu guharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu njye nanjye ndagira ngo mubwire ko ubwo burenganzira bufiteho icyo mbuziho nagira ngo gusa ngo mucyamure mubwire ngo aho uburenganzira bwawe bugarukiye aho burangiriye niho ubwo bwajya kuba perezida wa repubulika butangirira kandi bugakomeza ndagira ngo mubwire mva matata bugakomeza ntumva abantu benda bagushimagiza bakubeshya ngo uri inzobere se muri iki wabaye inzobere ntiwabaye inzobere mu magambo meza uvuga wabaye inzobere ntiwabaye inzobere mu kinyabupfura ku buryo ujya gushyira isoni perezida wa repubulika ukavuga ngo ni umuvunjayi wowe koko ugatinyuka ni wowe ubwawe matata uzi imyaka ufite perezida uyoboye abaturage bamutoye birengeje 90% bamwizeye ukavuga ngo ni umuvunjayi ariko ubwo bushizi bw'isoni umuntu abusazana kandi umwana umurera azabagira ikinyabupfura gute niba utinyuka kuvuga ngo perezida wa repubulika ngo ajye umuvunjayi ariko urumva icyo kintu no kugisubiramo giteye isoni nagira ngo rero bwana matata nawe wishyire mu mwanya ukwiye nawe ugire amagambo meza aroyizi ntabwo yashoboye kugukosora buriya ariko ntabwo yagushimye nubwo yari yagutumiye nk'umunyamakuru ntabwo yashimye ibyo wavuze kuko ibyo wavuze ntaho bihuriye n'ukuri ntibishoboka ubwo se wavuga ko buriye ni nahe uvuga uti uburenganzira bw'ikiremwamuntu ukajya kuvogera perezida wa repubulika abaturage bose bibonamo wowe ukajya kumwita ko ari umuvunjayi ngendagira ngo mubwire ko ayo magambo yabateye isoni ndayagaye umugore wayagaye abana bayagaye abakumva bayagaye kugira ngo utazongera kuvuga amagambo nk'ayo ngayo ubundi mukiha kuryongora mu binyarwanda mwanyibagiwe cyangwa se mwayishyize ku ruhande mutakinibuka ukavuga amagambo gusa ubona ayo guta igihe nagira ngo mbabwire nanone mu burayi abantu bahicaye mwe kubimora nk'uko kandi hicaye benshi bakora ariko utu dutsiko twa nahimana dusa naho twihaye gusa amagambo atazagira icyo abagezaho ngo murashaka kongera gutesha abanyarwanda igihe murashaka kongera kubatesha amahoro bifite umutekano bafite
ntabwo ibyo bizabakundira. Niyo mpamvu umurongo Info France Rwanda hamwe n'indi mirongo ndetse yamaze kuvumbura nyamuneka ubwo burangare bwanyu, mbese ubwo bwenge buke bwanyu, uyu murongo uzabakangura, uzabahwitura, uzababwira ko ibyo bidatari byo, kugeza igihe muzumva ko ibyo bababwira ari byo. Nta na rimwe umuntu w'umugabo nkawe yatinyuka agatuka perezida wa Repubulika. Ubwo rero urwango naho Imana yarakwanduje nawe waragiye. Ati umuyobozi nta kintu, nawe ubwo rero urabyemera gutyo kandi wiyita ngo mu bunyabwenge. Uburenganzira bw'umuntu bwaba ari ubuhe uharanira ujya kwangiza uburenganzira bw'undi? Gutukana birimo uburenganzira bw'ikiremwamuntu we, niko bakubwiye. Amahanga wicayemo yigeze aguha iryo somo ryo kugira ngo uharanire uburenganzira bw'ikiremwamuntu, utukana, ushira isoni? Ibyo rero nagira ngo mbibagaye, kandi nzahora mbibagaye igihe cyose muzaba mfite Info France Rwanda mvugiraho, mumenyesha bene wacu, mumenyesha Abanyarwanda ndetse n'inshuti z'Abanyarwanda, kugira ngo twubake sosiyete nziza itarimo utwo tuntu two kugira hirya no hino, tw'amakibiranya, two kuryongora, two kubimbura gukora. Muri iki gihe cya none abantu babeshejweho no gukora, amagambo nta mwanya gifite. Bene utwo tugambo rero tumeze nka twa mpatsi igihugu ya kera, bwa bundi bwa bugambo bumeze nk'ubwo gushakisha indamu, ubwo bugambo nta mwanya bufite kuri iki gihe cya none. Mureke rero abana b'urubyiruko be kujyanwa n'ayo magambo yanyu asa naho adafite ireme, adafite aho azerekeza abana turi kubyara cyangwa se twamaze kubyara, abuzukuru dufite. Reka abana bacu bakurire mu kuri, bakurire mu kubaha. Ni wo muco nyarwanda. Muco nyarwanda nakunze kuhabwira ko nzajya mugaruka bukeye. Abizi rero nagira ngo rwose nongera gutumira Matata Yozefu uzabanze umugahire cya kiganiro yaguhaye, cyane ko kirimo amayeri menshi, kirimo uburyarya bwinshi, kirimo kwikuza no kwishyira hejuru, kuba kwabaye yandikiye Perezida wa Repubulika amugira inama. Izo na sefu utavuze izo nama izo ari zo, ngo nareke kuyobora ngo harimo imirimo mibi. Iyo urimo gukora niyo myiza rero. Imana izamushimira, Abanyarwanda tuzamushimira, yamuduhaye izamudukomereza. Naho nagira ngo mubwire ngo nsoze ngira ngo ukurikire Info France Rwanda, inshuti za Info France Rwanda. Nyamuneka ndacyabwira ngo si ugukurikira gusa, ariko uko mubonye akanya mwiyandikishe, mubibwire n'abantu, musaranganye amakuru nk'aya ngaya, mukureho uburyarya nk'ubu, mukureho iyo migambi mibi naho Imana amaze gusesereza mu Banyarwanda bakeya basa naho batagifite ubwenge bubayobora. Umutima nama rwose wabuze. Ndagira ngo dutangire rwose tubwizanye ukuri, tubwizanye ukuri. Umukuru amenye ko ari mukuru, amenye ko afite umuganda yatanga, atari umuganda wo gusenya, atari umuganda wo kuba mubi. Imigambi mibi yasubiza u Rwanda habi twarenze kera, ariko ari ibintu binashoboka. Imana yarayikiduhaye, iduha ukiyo tubora, iduha abamwunganira kugira ngo byose bigende neza, kandi bizakomeza bigende neza. Natwe aho turi tuzakomeza tufatanye kubaka u Rwanda, ariko abarusenya nta mwanya bazabona. Kuvuga nawe Perezida wa Repubulika kumusebya, ubusenya igihugu cy'u Rwanda, ubusebeje u Rwanda ahagarariye abaturage bamwitoreye, tukimufitemo icyizere ijana ku ijana. Ntawamutwaka ngo tumwemere. Ubwo bugambo rero bwanyu ntabwo aribwo buzatwaka Perezida wa Repubulika wacu twitoreye. Ndakwiyamye, mwiyamanye n'abandi, kandi icyo kintu kimenye kizagukoraho. Uzabubire ubiba nabi asarura nabi, amagambo mabi agira ingaruka mbi. Ndagira ngo mbikwibwire muvandimwe Matata, ubwo burenganzira uharanira, reka n'ubwo abandi busugire, cyane cyane ubwa Perezida wa Repubulika, uburenganzira abaturage banamuha, uburenganzira Imana yamwihereye. Ni umunyarwanda mwiza nk'abandi, ni umunyarwanda uyobora. Ubwo rero icyo kintu kiveho, nyamuneka jya mu mwanya wawe. Ndabashimiye murakoze. Nagira ngo tuzakomereze aho, dukomeze dukangare, kuko tubona hari abantu benshi bari kugenda batana nta n'impamvu, kuko kigira igihe cyiza cyo gukora, cyo kubana neza, cyo gutekana, cyo kuba Abanyarwanda bafite umuco mwiza, atari umuco unengwa n'abantu ndetse hagati yacu natwe. Imana ibagirire neza, tuzakomeza. Amahoro y'Imana.